Umunsi umwe umugore n'umugabo bagiye kuryama bageze ku buriri, umugore afata ifoto imwe y'umugabo we nziza ayishyira kuri stati yiwe n'ama-emoji y'amarira na message ivuga ngo uruhukire mu mahoro, rest in peace. Urumva inshuti ziwe n'abamukurikiraga bose bahise ko babona ko umugabo we yapfuye, bahita ko bandika nange murabizi ukuntu cyo tubigenzo twabonye ko umuntu yapfuye tukamubika. Hanyuma rero bukeye mu gitondo umugabo afungiye WhatsApp abona abantu bose bamubitse message z'amarira nyinshi hirya no hino. Ahita avuza induru cyane arasakuza aravuga uti sinzi ibintu mbonye niba ari byo cyangwa se atari byo. Aravuga uti madamu byagenze gute? Tise napfuye. Umugore amubwira uti yego wapfuye rwose, utahubwo sinzi ukuntu urimo kuvuga uyu mwanya. Umugabo arasakuza ararira cyane uti mfasha mana simbe napfuye, uti mfasha simbe napfuye, mfasha simbe napfuye. Umugore aramubwira uti abantu bose badasabana n'Imana, abantu bose batasenga Imana, abantu bose badashaka Imana n'ubundi barapfuye, igisigaye n'ukubona gusa batakiri mu isi y'abazima. Ati rero mu by'ukuri ibyo ngibyo ubonye nibyo n'ubundi bizakubaho umunsi wari wese uhereye uyu munsi ubonye ino status. Hanyuma umugabo arangije afata umwanzuro avuga uti rero niba ari gutya bizagenda umunsi nzaba ndahari, kandi zikaba zimwe mu nzira zampesha gusabana n'Imana cyangwa se kuzagira ubuzima bw'iherezo ryiza ari uko nasabana n'Imana mu buryo bwo gusenga, ndemeye tuzadufatikanya gusenga. None reka nkubaze, wowe uri kureba ino nyigisho, wowe uriho cyangwa nawe tukubike? Bene data, turi mu isi twirengagiza ibintu bimwe na bimwe ariko ari by'agaciro mu buzima bwacu bwa buri munsi, kubera ukuntu isi iri kwihuta, kubera ukuntu isi iri gutwara abantu kandi batwaza igitugu. Rimwe na rimwe hari ibyo twirengagiza, tukirengagiza ko turiho kandi hari watumye tubaho, ari we muremyi wacu. Mu Mateyo 26:41 aravuga ngo mube maso musenge mutajya mu moshya. Turi mu gihe cy'amoshya. Umuntu usenga Imana ni umuntu ukunda Imana. Cya kabiri, umuntu usenga Imana ni umuntu ukunda Imana. Icya gatatu, umuntu usenga ni umuntu uzi Imana. Ibyo bintu bitatu byanga bikora ntabuzemo kimwe ahuriyemo n'Imana. Ushaka kuba udakunda Imana ariko ushaka kuba warabonye Imana, ushaka utarabonye Imana ariko ushaka kuba waruvishije ku Mana. Iyi Imana iriho kuko niyo yaremye ibi byose tubona. Mu gusabana nayo harimo ubuzima bwa none ndetse n'ubuzima bw'ahazaza. Impano ikomeye waraga umuryango wawe, impano ikomeye waraga inshuti yawe, impano ikomeye waraga abana bawe cyangwa se umuntu ukunda cyane, ni ukumuraga kuba mu buzima sabana n'Imana. Kuko bibiravanga umuntu aba MWISI akarama igihe gito cyuzuye nk'amarira, kandi kuko niko bimeze. Umuntu naho yatura nk'umusozi arariduka akavaho, ariko tuzirikane ko nyuma y'ubwo buzima tubamo muri isi hari ubundi buzima bundi tuba tuzabamo. Mwene data, zirikana ko ubuzima ubayeho burangira usabane n'Umwami Imana, kuko ibyo twirata, ibyo twagezeho, ibitugira abagabo cyangwa se bituma witwa umugore w'icyubahiro, iyo byarangiye burya ubugiye gutangira ubundi buzima. Kandi aho ngaho umuntu ajya hamwe muriho, umwe asanga Imana cyangwa se agasanga Umwami yakoreye utegeka isi yo mwijima. Ndakwifuriza rero ngo ubusabane bwawe n'Imana ntibuzigere bukurwaho n'ikintu na kimwe, ntibuzigere bucibwa na kimwe, ntuzigere utesha agaciro ubusabane bwawe n'Imana, kuko wabura ibintu byose utunze ariko gusabana n'Umwami Imana aho uri hose, aho ugenda hose, ntibizigire bitakaza agaciro mu buzima bwawe. Uzatakaza ubutunzi bwose, uzatakaza icyubahiro cyose, ariko ntuzigere wemera gutakaza agaciro ko gusabana n'Umwami Imana, ari ryo jambo twakwita gusenga. Niba uriho iyi message irakugirira umumaro kandi n'abandi urubuze kwisangizira bagira umumaro, ariko niba utariho birumvikana uraza kwumva birangirira aho ngaho. Ugira ibihe byiza kandi uhirwe muri byose mu izina rya Yesu. Amen.